nasanze ari yo titre afite ndavuga ni uko byagenda kose nitwa gatsinzi ngomba kwisanisha n'umuntu wabaye successful kuko na muntu uvuka ngo atoragura ipeti rya general ari ibintu byinshi anyuramo bikomeye nira n'umwe mu babyeyi yarambiye ati ukimara kuvuka kora ko byari ibintu bitamenyerewe biteye ubwoba biteye n'ubwoba abantu bamwe mu bajyanama urumva y'umunaki y'umubyeyi afite n'abajyanama bamwe mu bajyanama be harimo bamugira inama ngo atari kusubundi urabona umwana azabaho kuki utashaka shortcut umwana ntabeho bakamwica ya nicyo bishatse kuvuga ntago ari ibintu byoroshye kuko ntabwo kuba muri ubuzima nta bantu bafite umuntu ndatekereza ko batari bazi ko nzabavajo niyo umuntu ndi uyu munsi kandi bo bahitaga babwira umuryango bati bahitaga babwira umuryango bati hamwishe bikarangira yego reka ngusubize kandi nkwifurize ibihe byiza kuri Kisimbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko aho uri mu bice binyuranye by'isi ubuzima bumeze neza niba utameze neza niba hari bitaryoshye niba hari ibidatunganye mu buzima bwawe ndagukomeza ndakubwira yuko ubuzima tubamo niko bigenda uyu munsi biba byabaye byiza ejo bikaba bibi uyu munsi biba ari bibi cyane nanone bibi cyane ariko wumva utabona igisubizo cy'ubuzima ejo bikagenda neza kubera Imana na mpamvu yuko mu buzima runaka urimo ucika intege zirikana yuko aho uri hari undi muntu wifuza kuhagera ubuzima urimo hari umuntu wifuza kububamo hejuru ya byose hari Imana niyo mpamvu tugomba kwishimira no kuyisingiza iyo itumye nonaha ngaha tubasha gukora iki kiganiro nakiriye uyu mujene yitwa Gatsinzi Marcel akaba ari umunyarwanda ufite ibintu byinshi yifuza kuganiriza urungano by'umwihariko n'abadukurikira muri rusange turi umubare munini turasatira miliyoni turabura umubare mutoya cyane tukuzura miliyoni n'abantu benshi cyane kandi b'umumaro n'abantu badasanzwe n'abantu nubaha n'abantu nahaye agaciro buri wese akwiye mu buzima arimo nakiriye Gatsinzi ikaze murakoze cyane umeze neza umeze neza cyane biragenda byagendaga kabisa ariko ukunda kwisekera cyane nkunda guseka kuko ubuzima nibutoye tuba tugomba kwishima mu bibi no mu byiza kuko tuba dufite impamvu bajya bavuga ngo iyo ubuzima buguhaye impamvu ijana zo kubabara uba ugomba kubwereka impamvu z'igihumbi zo kunezerwa nk'ikisubiramo ako kantu iyo ubuzima buguhaye impamvu ijana zo kubabara uba ugomba kubwereka impamvu igihumbi ufite zo kunezerwa iyo ubuzima buguhaye impamvu ijana zo kubabara ubwereka impamvu igihumbi zo kunezerwa zo kunezerwa niyo mpamvu rero hey. Ya, mba nishimye. Kandi nishimiye ko munyakiriye ku Isimbi TV. Yego. Ya ni ibintu numvaga nari nkeneye kandi ndabakunda cyane murakoze. Yego. Yitwa Gatsinzi. Yigeze kunyandikira ntabwo nari mu Rwanda nanyari yambwira ati ngiye nitwa gutya ndashaka tuzakora n'ikiganiro. Taranambwira ngo ni ibiki ndabwira nta kibazo ningaruka mu Rwanda uzambwira. Nkigaruka sinzi ukuntu wabimenye uhita unyandikira. Nanjye mpita nkubwira nti nta kibazo ariko mbwira byagenze gute mbwira isitwari yawe mbwira uko byakugendekeye numva ngize ubwoba muri make nk'uko abivuze ubuzima ni buto kandi ubuzima buduhitiramo ntabwo duhitamo ubuzima ni bwo buduhitiramo ngo bufata umwanzuro ku buzima hanyuma tukabaho ubuzima bwa uko bugegenye niko navuga hanyuma hari igihe umuntu agera muri ubwo buzima arimo kubyakira bikamunanira kubaho bikamunanira akabaho mu kintu cy'agahinda kugeza igihe azavira ku isi ariko birashoboka ko wafata umwanzuro mwiza ku buzima bwawe ukabaho wishimye cyangwa ukabaho mu buzima nyine nk'uko bumeze utabangamiwe n'uko bumeze kuko ubuzima niba ukubangamira ukumva ubangamiwe ngo nta kintu buzahindura kuntu bumeze ariko nubyakira ukabana nabyo bizagufasha nawe ubeho neza nk'uko mubibona Gatsinzi yagize ikibazo yavukanye ariko ikibazo kitamubujije kubaho ikibazo kitamubuza guseka ikibazo kitamubuza kwishima ari nacyo nshaka ko tukoraho ikiganiro mwumve cyangwa se mukuremo isomo rituma nawe ubuzima urimo aho uri ntazi ibyo uri gucamo wumve yuko nta mpamvu yo gucika intege yabivuga cyane akenshi abantu ntibabyumve cyangwa bakumva yuko ari ibintu mba ndemarema
ariko aba hari ubuhamya aba ari ibihamya nka gatsinzi yes siko bimeze gatsi niko bimeze sabe eh impamvu yawe wababwira yatumiza gukora iki kiganiro ni iyi eh saho cya murakoze nkuko bivuze nitwa gatsinzi Marcel rero hari umuntu wigeze kuvuga ngo nawitamo uko avuka ariko ashaka guhitamo kwabaho rero impamvu nyamukuru yatumye shaka gukorana ikiganiro namwe nifuza kubona aba inspiration of the youth nagaragaza impact mu buri societe nyarwanda ku isi ndetse no mu muryango mvukamo nkuko nakwandikiye nkubwira abantu benshi maze kubona nka 99% y'abantu bambonye bwa mbere hari ibintu byinshi abanyibazaho imwe na rimwe bakabura ko babimbaza ubundi bakabona nta bisubizo ariko uyu munsi ndashaka kujya kuba kuri classifying kugira ngo buri muntu wese azize kwisanga mu gisubizo yashakaga then ushobora kuzagira ikindi kibazo runaka ashobora kumbaza inbox akambaza nkamusobanurira kubirenze kubyo nshobora kuvugira ahangaha ariko cyane cyane story yanjye ni ukugira ngo abantu bakore imisomo ry'ubuzima kuko hari igihe twebwe uburyo tuvukamo ntabwo arizwe tubihitamo ariko dushobora kuba twagira amahirwe yo kuba twahitamo ku buryo tubaho kandi tukabaho tunezerewe tutitaye ku buri challenge zihari kuko hari igihe tudahita tubonera ibisubizo by'ibibazo igihe tubishakiye ariko hari igihe bishobora kuzaboneka uko byagenda kose rero niyo mpamvu mfite testimony nizera neza ko buri muntu wese uri buyumve ifite ikiri umufasha mu buzima bwe uko byagenda kose bishobora kuba atari uyu munsi ariko bikabije cyangwa hari umuntu urimo kunyura mu bibazo bikomeye ariko ushobora kuba biri munsi y'ibyanjye yego kandi ashobora gufatira urugero rwiza agakomerezaho naringejeje akabagira icyizere cy'ubuzima bwe hazaza rero nkuko nabivuze nitwa gatsinzi Marcel yego nkaba mvuka mu muryango w'abana 9 mfite ababyeyi bombi yego nkaba ndi last born nkaba ndi umuhererezi bucura nkaba ndi bucura rero ukuntu story yanjye y'ubuzima imeze nkuko nabivuze agataho kugira ngo babyumve neza uyu mujene witwa Marcel Gatsinzi muraza no kumenya impamvu iryo zina yari hisemo kuko ntago ariyo mazina umuryango wamuhaye ariko yabitekerejeho bitewe nibyo yacagamo n'agahinda yakuranye nuko yakuze yisanga ahitamo kwafata amazina ya general Gatsinzi Imana imuhiruko ridashira aherutse kutuvamo n'umugabo nawe wakoze ibintu bikomeye hano mu gihugu yaherekejwe mu buryo bw'icyubahiro nk'umusirikare wakoreye igihugu neza muraza kumenya n'impamvu y'iryo zina hanyuma wenda mbere yuko atangira ikiganiro cye kugira ngo musobanukirwe kuba atari kumureba sa n'ureba hari hirya gato ya Shema wamubonye Shema Shema namubonye najyaga najyaga mwumva numvaga kurushaho ibiro 60 gusa numvaga ari nk'ibiro nka 6 cyangwa nk'icumi ariko ndabona ibiro turabinganye hindukira gutya gato urebe hirya kugira ngo babone neza ikibazo mu by'ukuri ntago ari ahangaha gusa nuko nyine mu buryo bwo kurinda ubuzima bwe ari ahangaha mubonye ariko umurebye nyine Shema urimo urabibona neza umurebye hindukira gatoya aha umurebye urabona ko mu isura uruhande rw'ibumoso yavukanye ikibazo kitamuteye kutabaho ahubwo cyamuteye imbaraga zo kubaho no gukomeza abandi ari nayo mpamvu rebano nta kibazo sava ari nayo mpamvu aje gukomeza abandi bantu batamerewe neza mu buzima iki kibazo nicyo cyonyine cyatumye afata uwo mwanzuro ariko nyuma yuko arangije kaminuza Gatsinzi arangije kaminuza mu ishuri ryitwa Akira Davis College yego ntiwabivuze ariko ni ishuri ryiza ni ishuri ribamo abahanga ni ishuri nzi abantu twagiye duhora barigizemo abenshi bumuganiriye wumva afite ibintu bifatika muri we rero mu byumve neza ko ari umuntu urangije kaminuza afite urwego runaka amaze kugeraho afite intambwe yateye hano aje gukomeza abantu mwumve neza ko bishoboka ko kure uri nyagasani yahagukura kugeza ahandi hantu mbere yuko dutangira ikiganiro nakubwiye ko iyo nkuru ikiganiro nk'iki ngiki mba nifuza yuko hagira abantu babiri batatu bake bashoboka gishobora guhindurira amateka njye ntabwo ndeba ku mibare minini cyahinduriye amateka babiri baba bahagije njye ubwanjye ntabwo nabageraho ngo mbahindure ariko Gatsinzi araza kubahindura siko bimeze niko bimeze cyane wari utangiye kuvuga ngo last born umuryango w'abana 9 rero ukuntu bimeze nkimara kuvuka naje kwisanga nisanga mfite iki kibazo seze ko nakita ikibazo ariko rimwe na rimwe duhe n'ibibazo
babigomba kuba ubuhamya cyangwa imbaraga zo kugira ngo tubeho. Rero niga mu mwaka wa gatatu primaire. Niga mu mwaka wa gatatu ubwo ndago ndatangira aho twahereye, ngiye gutangira ku mazina n'uburyo natangiye gufata ingamba z'ubuzima kugira ngo mbe ubundi we aka kanya. Niga mu wa gatatu primaire nibwo nabashije kumenya na urabuze umuntu ari mu wa gatatu abatangiye kumenya ubwenge. Utangiye kwisobanukirwa ko natangiye kureba ndavuga nti se ibi bintu byatewe n'iki. Najya ku ishuri nkabona abana baranyibazaho, nubwo utangiye kubitekerezaho no kwireba no kwisobanukirwaho byinshi utabashije kumenya uko abana bibasa. Noneho nje kubaza numva barambwiye ngo niko wavutse. Noneho ndareba ndavuga nti rero iki nicyo gihe cyo kugira ngo mfate ingamba z'ubuzima bwanjye ndebe uburyo ushobora kuzaba mu buzima ku isi nari baden cyangwa hari umutwaro ku bantu bitewe n'amateka. Nuko nabivuze nta muntu njye ntabwo nigeze mpitamo uko ngomba kuvuka, ariko nahisemo uko ngomba kubaho. Rero niyo mpamvu ndi hano ku isimbi. Ndatekereza nashidikanya ko narakwandikiye, nkimara kukwandikira wahise umereza appointment kugira ngo tubonane. Rero iyo mpamvu irakomeza kumereza imbaraga zo gukomeza kubaho. Kinyarwanda nahise mbyemera kera kabisa cyane. Rero iyo ni impamvu nyamukuru inyereka ko ikibazo cyose ushobora guhura nacyo mu buzima gishobora kuba impamvu zo kugukomeza cyangwa ukaba vajo y'umuntu wagombaga kuba uri we utitaye ku ngaruka izo arizo zose. Rero nkiga mu mwaka wa gatatu nibwo narebye nasvutse ubundi amazina nasanze nitwa n'ababyeyi ni Gatsinze M. Niga mu mwaka wa gatatu ndavuga nti ariko ubundi kubera iki nagomba nakuze urumva nyakwigendera General Gatsinze Marcel ari umugaba w'ingabo z'u Rwanda nimenye ubwenge nasanze ari yo titre afite. Ndavuga nti uko byagenda kose nitwa Gatsinze ngomba kwisanisha n'umuntu wabaye successful kuko nta muntu uvuka ngo atoragure ipeti rya general. Hari ibintu byinshi anyuramo bikomeye ari byo bituma nanjye ngomba kuzabaho ngomba kuba we. Rero nahise mpinduza amazina, nta muntu ugeze ngisha inama y'uburyo nkwiguhinduza amazina nitwa Gatsinze Marcel kuva icyo gihe kubera General Gatsinze. Rero nari nzi ko nzakora iki kiganiro akiriho akumva uburyo naba inspired nawe, ariko Imana imereze urukodeshera, ariko ikivi cye nitegwa ijana ku ijana ko nzacyusa aho yagejeje akora. Numva ko nanjye arizo mbaraga zo kugira ngo iri zina ritazazima mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no ku isi muri rusange. Yego. Rero kuva icyo gihe nahise niga uburyo bwo ngomba kubaho bwanjye, ntabwo mbye kubanza kugisha inama abandi. Icya mbere ni ukwiyakira, kwiga kubaho muri sosiyete ufite ikibazo kandi ukaba nk'utagifite. Ibyo bintu byo byaramfashije kugira ngo mbe vajo ni y'abantu bari bakeneye kuko mu by'ukuri nimba abantu bashobora kuza kuri iki kiganiro mbende bazabigaragaza muri comment cyangwa muri likes. Niza ntashidikanya ko umuntu wese ufite ubwenge bw'ubumuntu ashobora kuza kuri kino kiganiro kuko n'abantu benshi cyane bagenda baba discouraged n'impamvu batagizemo uruhare, cyane cyane nkanjye nta ruhare nabigizemo. Numva ko nta mpamvu n'imwe ushobora gutuma numva ko ngomba gucika intege mu buzima nk'uko ugikunda kubivuga mu biganiro byawe ukunze gukora. Rero kuva icyo gihe nahise numva ko ngomba kubaho niyakiriye. Ikindi nka settinga measures zanjye bwite zishobora gutuma numva mbayeho mu buzima nezerewe kandi numva nta kibazo mfite kandi nkakora cyane kuko urumva icyo gihe natangiye navuze ndeka nshyira imbaraga mu kwiga kuko ntabwo nifuza ko nzaba vajo n'umuryango udakeneye cyangwa igihugu kidakeneye. Ariko kuva icyo gihe natangiye gushyira imbaraga mu kwiga, gukunda ishuri, kwiadapta muri sosiyete kuko urabona cyane cyane abantu benshi iyo muhuye hari ibibazo bakunda kwibaza ese yabaye iki, ese hari icyakozwe. Rero ibyo bibazo byose bigatuma bagira amatsiko yo kumenya ibyabaye, rimwe na rimwe bagatinya kubimbaza. Ariko uyu munsi nagiye mbabwira niko navutse, uko mumbona niko navutse kandi nta ruhare nabigizemo kugira ngo bimeze gutya. Nizera ntashidikanya ko iyi ngiyi ishobora kuba impamvu yo kugira ngo nzabe umuntu nifuza kuzaba we. Hanyuma mu wa gatatu muri primaire nibwo watangiye kwireba ukavuga uti ko ntandukanye n'abandi, ko banseka, ko bibaza ku buzima bwanjye, niho wari ugeze warutangiriye ubuhamya. Kuva icyo gihe rero nahise ntangira kwiga uburyo ngomba kuba muri sosiyete kuko ikibazo cya mbere kigora abantu
bafite ibibazo bitandukanye nk'ibi ngibi cyane cyane uko bavutse ubumuga iki usanga batazi uburyo bagomba kwidapta muri society ugasanga za bya bintu bagakoresheje nk'imbaraga z'ubuzima bwabo bikoresheje nka weakness kuburyo abantu babonamo nk'abantu b'abanyantege nke cyangwa ni heje usanga ugasanga babaye badeni ku muryango kugeza isaha nyashimishwa nuko ababyeyi bavuga ati uyu nguyu niwe muntu tubona uzaba agent of change mu muryango batite kundi bucura batitaye ko bambonamo ubushobozi nawe n'undi muntu wese ashobora kumbonamo kugira ngo mbe nabasha kugira impact iri positive ngaragaza kuko nabagira impact iri negative niyo mpamvu rero navuze nti uko biri kose hari abantu benshi bafite ibibazo bitandukanye biri no biri munsi y'ibyanjye kandi ugasanga bacitse intege rero ibi ni ntaga ari ikintu cyoroshye buri muntu wese ashobora kwakira ariko ndagira ngo mbahereze imbaraga zishobora gutuma baba mu buzima ubwo ari bwo bwose barimo kandi bakabaho banezerewe kuko igihe birashoboka ko ibisubizo by'umuntu ntawamenye ushobora gusanga solution ibaye ahanga ugasanga hari ikikozwe rero kuva icyo gihe natangiye kubaho ntagendeye kuri challenges mbona ako kanya abo ndavuga ni gute ntagomba kuba ari zo mbaraga zanjye kugira ngo mbeho kuko ngiye gusubira inyuma gatoya mu gihe cyo kuvuka kuko abantu benshi niho abantu bafite amatsiko naravutse nkivuka ni abantu benshi bafite amatsiko uburyo byagiye bigenda kugeza uyu munsi nkivuka ababyeyi bambwira ko navutse ariko meze n'ubundi nk'uko nabivuze nkimara kuvuka navutse nyine mu buryo abantu batari bamenyereye icyo gihe vuka hari ibintu bitamenyerewe ari mu muco wa Kinyarwanda ari ntabwo bamenyereye kubona umuntu uvuka mu muryango umeze gutyo kandi mvuka ndi umwana w'umuherereze n'umwana wa cyane mu muryango wose naho ndi umuntu wigeze uvuka umeze gutyo ndangije ukivuka nkimara kuvuka baragerageza ngo banjyana kwa muganga muri Uganda ngo bita Hoima ngo naho bita Murago ntago mazi kurumva icyo gihe niho nari mvukiye muri Uganda noneho bageze barapima baravuga ati rero bitewe n'uko umwana aracyari mutoya kugira ngo tube twagira ikintu dutekereza kuba twakora imitsi ntirahura ngo ifatane ntirakomera bishobora kuba twagira ikintu dukora ugasanga tumwangirije ejo hazaza he kandi turabona ko biri kose afite brain ubwenge bwe burakora neza cyane rero twabatoretse ibyazakorwa bigakorwa umuntu umwana amaze gukura mukagerageza ubundi buryo umwana amaze gukura ariko kugeza isaha ntabona nta kintu twakora urumva ntabwo byari byoroshye ku muryango ariko ukivuka ariko nyivuka ntabwo byari byoroshye ku muryango uburyo bagiye kubyakira ari naho ngaho rimwe na rimwe njya numva nagiye ngenganira n'umwe mu babyeyi yarambwiye ati ukimara kuvuka kubera ko byari ibintu bitamenyerewe biteye ubwoba biteye n'ubwoba abantu bamwe mu bajyanama urumva iyo umuntu akiy'umubyeyi afite n'abajyanama bamwe mu bajyanama be harimo abamugira inama ngo atari kusubundi urabona uriya mwana azabaho kuki utashaka shortcut umwana ntabeho bakamwica ya nicyo bishatse kuvuga ntabwo ari ibintu byoroshye kuko ntabwo kuba muri ubuzima nta bantu bafite umuntu ndatekereza ko batari bazi ko nzabava joni y'umuntu ndi uyu munsi kandi bo bahitaga babwira umuryango bati bahitaga mu muryango bati hamwishe bikarangira bo urumva ntabwo babivugaga mu buryo buri open banyuraga wenda mu gikera kwa mwata ariko nase kagwa tsu murabona njewe nakwicira umwana nibyariye akajya babwira ngo rero nge mbona uyu mwana ahubwo ari we mwana uzahindura amateka y'umuryango rero kimara kumbwira ibyo bintu nahise mba inspired no kuba ndi version y'uwo ndi uyu munsi kuko ngomba kuba imbata y'amateka kuko nta ruhare nabigizemo ibi turavuka umubiri utuzanira ibyo ushaka ntabwo twe duhitamo ko umubiri ugomba kuba umeze ariko nkimara kumva ko ariko nk'uko byagenze bajya bavuga ngo mu nzira bamubwiraga agomba kubinyuza mpamvu ati rero ntabwo wakwica umwana mu buryo buri open ugomba kutamwonsa umwana we azaruha yipfira ariko ikintu nshimira umubyeyi wanjye mu mateka numvishije ni njye muntu watinze kubera mu muryango kubera ikonyeje igihe kinini kandi baramucaga kandi baramubwiye ati niyo nzira azanyuzamo kugira ngo simbeho ariko
ibyo bintu byampaye imbaraga zo kumva ko ngomba kubaho kandi nkaba vision y'umuntu isi ikeneye kuruta uko nabaho ndi badeni mu muryango rero mpereye aho ngaho niho nabaye inspired ntangira kwiga uburyo ngomba kubaho mu buzima busanzwe nk'umuntu udafite ikibazo na kimwe gihari kandi ugiye kubaza abantu muri societe nabayemo zigiye zitandukanye ntekereza ko bari bashobora kuba bari proud y'umuntu ndi uyu munsi kandi saba n'abanyarwanda bankurikiye bazamfashe kugira ngo nzabe wa muntu numvaga nifuza kuba we ababyeyi biteze igihugu kiteze kuko numva ko nzakora ibintu byinshi byinshi cyane ku isi kandi bizagirira abantu bose akamaro niyo mpamvu rero numvisha ko ari impamvu ikwiye gutuma mbaho kandi igomba no gutuma abandi bantu babaho sije genyine ariko njya mbona abantu benshi nkumva birambabaje nkabona umuntu abahe ubuzima buri no munsi y'ubwawe ugasanga yacitse intege y'ubuzima yarihebye abahe ubuzima hari umuntu uhura n'utubazo akibwira ko ikibazo afite gikomeye ariko aramereye kurusha ibindi byose akibwira ko ari cyo kiremereye kurusha ibindi byose ariko ubuzima tubayemo hariho abantu benshi bafite ibibazo biri hejuru ndatekereza ko abantu benshi bazari iki kiganiro umuntu uzasanga afite ibibazo biri hejuru y'ibyo ashobora gutekereza nawe afite namwibwira ngo yihangane bizarangira ubwo muri primaire rero njye wambwiye ko ubuzima bwawe wahise ubuha umurongo ushaka uhitamo uko bugomba kubaho no mu mutima urabyakira ubana nabyo kandi ntibyagutera ikibazo ariko muri primaire buriya no muri secondaire hari ukuntu umuntu aba afite imyumvire iri hasi nk'abana mwiganaga muri primaire n'abarimu birashoboka ko bakune byarashoboka ko bakunena ukaba wacika intege kurushaho cyangwa se ukanarivamo byari gushoboka rwose ni gute wabashije kwiga uhereye muri primaire nicyo kintu cyakubagaho abantu birirwa bakubaza bati babazanya ibyamugendekeye gute ko afite iki kibazo niba waranavukiye mu gice cy'icyaro ntabwo mbizi ushobora gusanga ariko wambwiye ko ari muri Gatsibo ushobora gusanga hari abavuga ko ari amarozi n'ibindi bintu bitandukanye amazina atandukanye mabi ni gute icyo kintu kibayemo muri primaire duhereye aho ngaho rero aho ngaho muri primaire ubundi kintu nizera ntashidikanya cyo ntashidikanyaho ni uko buriya abantu baguhereza agaciro wihaye mu gihe abantu babona nta gaciro wihaye akenshi ntabwo bakubaha rero nkimara kubona ikibazo ko kimeze nasetinze uburyo ngomba kubaho icya mbere nakubwiye ko nagombaga kubaho nk'aho nta kibazo gihari icya kabiri nagombaga kubana n'abantu ndi umuntu ufata inshingano nk'abandi bose kuko ikintu cyamfashije nize gufata inshingano urabona iyo uri ufashe uburyo bwa leadership ukaba ufite urwego runaka uhagarariye bigufasha gutinyuka kujya mu ruhame kuvuga ushize amanga kuba uri proud cyangwa wishimiye uwuriwe rero icyo gihe natangiye kuba nafata inshingano aho nari muri sosiyete nari ndimo numva nari umwana ndi primaire ntangira kugirirwa icyizere navuga ijambo abantu nkumva bararikunze baravuga ati ariko se uyu muntu tubona yatuyobora muri class ntangira kuba umuyobozi wa class kuva icyo gihe rero abantu ntabwo batangira kukubona muri ya sura abantu bakubonaga muhanze bakubona muri ya sura y'umunyeshuri uhagarariye abandi banyeshuri rero icyo kintu cyaramfashije kwiyakira kwiga kwiyakira buri kibazo cyananiye abantu no kwiyakira ugasanga umuntu abahe ubuzima yananiwe kwiyakira aravuga ngo ikibazo afite nizo weakness ze ariko hari igihe zishobora kuba arizo strengths ze rero kuva icyo gihe natangiye no gukora cyane ndiga kuko ndatekereza ko kuva mu mwaka wa gatatu ngiye mu mwaka wa kane kuva icyo gihe natangiye kuba mbere mu ishuri kuva nsoje P6 nashoje P6 ni wa mbere ku kigo ku buryo nujya kumvuga izina ntabwo azavuga ngo wa mwana umeze gutya azavuga ngo wa mwana w'umuhanga wa mwana ufasha abandi kuva icyo gihe rero byamaye motivation y'ubuzima mpita mbona ko iyo ni foundation kuva ahangaha bikunze why not bidashobora gukunda n'umuntu mukuru nimba mbasha kwimanaginga ndi umwana ni gute bizananira ndi umuntu mukuru ngeze na secondaire nuko byagenze ikintu cyo kigora abantu ni igihe bambonye bwa mbere ukubonye bwa mbere umuntu umbonye bwa mbere niyo muntu ibaza ibibazo byinshi kibaza se byagenze gute ugasanga afite aribaza ibintu byinshi ariko iyo tumaze kuvugana rimwe kabisa barankunda cyane bahita bagukunda bahita bankunda cyane ubwo muri primaire se nk'abana mwiganaga ngo ntibabyibazagaho bakanabikubaza no kujya muri secondaire hari amashuri abantu usanga barahisemo ko abantu bazajya bararana cyangwa ntibararane biterwa ntabwo nzi ukuntu biterwa n'ikigo experience yawe yabaye iyihe
experience yanjye rero shozeje primaire navuye ndi umuntu kamem ubaye muri societe nkaho nkuko nundi wese bimeze nta kibazo kindi mushobora kuba watekereza complexizo cyane cyane abantu bazigiraga ku munsi wa mbere umunsi wa mbere ubonye umuntu kuri yibaza ibintu byinshi ariko iyo maze kuganira abantu baba bamaze kubyakira ku rwego nawe wumvaga ushaka ko abantu babyakiraho ari byo ngira ngo n'abantu bumve kuko ikintu cyagikigora abantu ni ahantu bagomba gutangirira kugira ngo abantu babafate uko bagomba kuba bo abo gaciro bagombwa ariko baba bafite aho batangirira niho hajyagora abantu niyo mpamvu usanga n'umuntu uburyo bamufata akenshi biterwa n'uburyo yifashe iyo ugaragaje kuri umunyantege nke abantu bagufata nk'umunyantege nke ariko nkuko bivuze abantu barabimenyereye urumva ntago byari byoroshye muri imyaka ya kera muri iyo myaka ya kera ntago byari byoroshye byasabaga imbaraga nyinshi kugira ngo njye mbashe kubibaremamo abo bitarimwo mbashe kubibaremamo kamemo ko nta yindi option ibihari nta yindi option yari ihari bagomba kubaremamo kandi ngize amahirwe biba ariko bimeze rero izo complex zindi ziza cyangwa zazaga ku bantu bambonye bwa mbere ubwo muri secondaire byahise bibaho muri secondaire nuko byari bimeze umuntu mbonye bwa mbere n'ubu ngubu umuntu mbonye bwa mbere arabyibaza ariko ndatekereza nitwongera gukorana ikiganiro abantu bazaba bimenyereye bazayifasha nk'ibintu bisanzwe kuko always niyo ubaye mu buzima udafite ikintu ushobora kuhindura ako kanya uba ugomba kwakira kuba ubanye nabwo uko bumeze kugeza igihe igisubizo kizabonekera cyaba kidahari ntunagaragaze weakness z'uko bishoboka ko iyo yaba impamvu yo kugira ngo utsindwe mu buzima rero gukomeza na secondaire nuko byakomeje abantu bambonye bwa mbere babyibazaho ariko bakagira ubwoba abantu nyine babanza gutinyamo ariko ntabwo bitwara igihe kirekire ubundi y'abantu bakubonye vajoni wiyeretsamo abantu niyo vajoni bagufatamo ntekereza ko n'ubu ngubu n'abantu ku isi bazabone iki kiganiro bazafate muri vajoni bambonyemo uyu munsi ubu niwe gatsinzi kandi niwe nifuza iyo umuntu uri strong kandi ufite vision is strong kandi ngomba gukora ibintu biri strong kugira ngo n'abantu bose bafite ibibazo bitandukanye batazacika intege mu buzima kubonekereza ko abantu bafite ibibazo biri hejuru y'ibyanjye babari bakiya ku isi kabisa ariko njyewe uburyo mbayeho kubera iki uvuga ko abafite ibibazo binini kurusha ibyawe ari bake impamvu mbivuga ushingiye ku byawe kuko ushingiye ku byanjye abantu nshingiye ku mibare y'abantu maze guhura nabo n'uburyo banyibazaho ni bakeya bashobora kuba bakwibaza ku wundi muntu uwo ari we wese babonye bwa mbere bakamwibazaho nk'uko bashobora kunyibazaho noneho ugasanga najya kugereranya nkabona ba bantu bakunze kugaragara nk'abanyantege nkeya ahantu hatandukanye ugasanga ntago ngiye kugereranya nkakize ku cyita rusange ushobora gusanga ibyanjye bisa nkaho byari bikwiye kuba biri hejuru kuko urabona nimba umuntu yaracitse urutoki akirirwa ari hariya mu muhanda avuga ati none se ko nacitse urutoki akirirwa rwerekana ngo murabona ngo n'urutoki nacitse urutoki bimeze gutya nkaba ari weakness ariko hari uburyo ashobora kuba yakomera muri bya bibazo agenda ahura nabyo kandi akabasha kugera ku nzozi ze rero aho niho nshingira mvuga ngo hariho abantu benshi bashobora kuba bafite ibibazo hariho n'ufite ibibazo uyu munsi ushobora gusanga uretse n'ibibazo by'ubuzima kuko akenshi turimo turibanda ku buzima kandi hariho abantu benshi bafite ibibazo bitandukanye harimo abantu benshi biyahura ugasanga yagize akabazo mu muryango akavuga ati rero nta wundi muntu ufite ikibazo gishobora kuba kimeze nk'iki ngiki ngibi niyo mpamvu akirangiza ugasanga akoze ibintu bitari bikwiriye wowe nta gihe mu gukura kwawe wigeze wireba nawe ukumva kabisa harimo ikibazo kiremereye ukumva ntabwo wishyikira ntabwo wigeze ugera kuri iyo stage njyewe ahantu byari gutuma ngera kuri iyo stage ni igihe nari kumenya ko hari umuntu wabigizemo uruhare kugira ngo mbe ubundi we cyamere ukomeze gutya uyu munsi ariko nararebye nsanga ari ababyeyi nta muntu uhitamo uko azabyara umwana ameze ndeba ababyeyi ntabarimo nsanga umushuti ni ibintu navukanye ntabwo ari ibintu uvuga ngo byaje nyuma ndavuga se ninde ngomba kuburaminga ku buzima bwanjye rero abasigaye imana kandi imana nayo wasanga ibintu yarabikoze hari umugambi ifite udasanzwe ku buzima bwawe kuko wasanga ariyo mpamvu ndi hano uyu munsi niyo se ni abantu bose bakira
ntagara abantu bose bagira amahirwe yo kuba bari hano. Wasanga ari kugira ngo abantu bazamenye ko Imana ari ifite urufunguzo rwa mbere rw'ubuzima bw'umuntu. Kuko yaza kwenda abaganga bafite n'ubushobozi buhagije, wenda hari icyo abaganga umunsi twakubuye tuba turimo kuvuga ngo hari ikintu bakoze kirenze ubushobozi bw'Imana. Turaza kugera ku by'abaganga ubwo twe turi muri secondaire, ari naho wabereye strong ukavuga uti nzajya nkumva insinga buri muntu mbonye. Kuko n'umuntu waje kukureba hano kuri reception nawe yaje kundeba mbona afite ikintu ki kwa kuri umuntu aza kukureba uri kubona ko ntabwo ari tayari nyine, ntabwo abyakira uwo muntu amaze kubona ntabwo amwakiriye apana mu buryo bubi yuko afite amarangamutima yuko nyine byamukoze ku mutima. Kuko akenshi bazi yuko nakira abantu akenshi bafite ibibazo cyangwa se baremerewe. Nawe rero yaje kundeba ambwira yuko hari umuntu uje kundeba ariko afite umutima uhangayitse ababaye cyane. Icyo kintu rero kugikura mu bantu ku buryo umuntu ubonye Gatsinzi amubonamo umuntu kwanza mbere yuko amubonamo ikibazo ni muri secondaire wabiremye cyane. Kuko nibwo wari umaze guca akenge icyo gihe nibwo nari nangiye kumva ko gukurikira inzozi zawe nkwiye gukurikira inzozi zanjye cyane cyane zari kuba uguhinyuza amateka nakuriyemo. Icya kabiri byari kuba product umuryango ukeneye kuruta ndetse bibaye byiza nakora ibirenze ibyo abandi bakoze kugira ngo ntazagaragara nk'umuntu w'umunyantege nke. Kuko akenshi hari igihe ababyeyi bacika intege babonye uri umuntu w'umunyantege nke cyangwa se bakagira complex bakavuga si umwana umeze gutya azabaho gute bizagenda gute, ariko bitewe n'ukuntu bagiye bakora bambona nkura meze ntabwo byagiye bibatera ikibazo. Rero kuva aho ngaho nabonye ko ari impamvu ikwiye kumva nkwiye kubaho kandi strong. Ntabwo nigeze bifata nka weakness ahubwo nayifashe nka area of my strengths kugira ngo ngombe kubaho. Kuko nta kintu na kimwe cyari gihari cyo kuba nabikoraho. Rero niyo mpamvu navuze ngo ngiye kuba muri societe mbanye neza n'abandi, cya kabiri participating mu bikorwa by'abandi bose, cya gatatu nta ruhare ruri negative ngaragaza kugira ngo umuntu wese uzambona atazavuga ngo biriya ni ukubera ko yavutse kuriya cyangwa ngo ubone bigize impact yindi uretse nanjye kuri ku giti cyanjye bishobora wenda kuba byagira impact kuri sosiyete imvukamo usanga hagati wa mwana wo kwa kanaka iki, ariko ntekereza ko ngene kuri feedback ngenda mbona nta muntu ntabwo nshobora kugira impamvu zituma nishima ngo abantu bareke kuza ngo dufatanye kwishima. Rero ibyo ngibyo ni impamvu zituma numva mfite impamvu zirenga igihumbi zo kubaho kandi nkabaho ndi version abantu bakeneye. Kuko hari abantu benshi nzakomeza mu buzima uretse n'ibyo Imana uretse no kubabona navutse meze gute, iyo ni wisdom ni ubwenge Imana ihereza umuntu akivuka. Ariko igihe gihe rero namfashije ntihagira aho byafekta ku bwonko ku buryo nshobora no kugera mu ishuri wenda nkavuga nti yabaye wenda wa nyuma yazize kubera kameze kuriya. Imana yamaye ubwenge ndakora nkakora neza ugatsinda neza natsinda neza. Rero nafasha n'abagenzi banjye urumva iyo hari ikintu ufite umaze muri sosiyete biragoye kuba bashobora kukubona muri version bakubona mu buryo buri physical appearance bakakubona muri ya version ya wa muntu uri wowe w'imbere muri wowe. Rero icyo ngicyo nicyo nashyizemo imbaraga numva ko aricyo kigomba kungira uwo ndiwe kuko nta kintu mfite na nshobora kuba nabikoraho. Ariko igihe kirahari wenda hari ikintu turebwa n'abantu benshi batandukanye ntawamenya waremye umuco wo kwambara ingofero no guhisha isura yawe kuva ryari. Kuko wambwiye uti njyewe nakuze ntashaka ko abantu babona nko mu mutwe wawe wambwiye uti ntabwo njya nemera ko abantu bareba. Ufite hari ibyo uba udashaka ko abantu babona ushobora no gusanga kera hari uburyo wihishaga ku buryo no mu maso umuntu atakubona neza watangiye kubikora ryari? Mbere rero nkimara gukurura abizi ko umwana akora yambara akagofero iyo umwana ari mutoya bamwambika twa tugofero tw'abana bitewe n'uko ikibazo kitari kigarukiye mu maso abantu babona gusa. Kandi mu buryo buri fiziko abantu bareba wabonaga abantu batabasha gukurura cyane ibyo barimo kureba mu buryo bugaragara. Noneho ukibaza niba baramuka barebye ibindi bazagufata nk'umuntu w'umunyantege nke. Rero nize kwakira ibyo ngibyo kandi no kumva ko mpaye amahoro ndi flexible nyungiye n'abantu muri flexible kuko nakuze bimeze nize primaire nambara ingofero niga secondaire nambara ingofero no mu ishuri narayambaraga no kwirasamburema no mu rusengero ndayisengana nta kibazo bafite ko baba babireba kereka atari abantu bafite ubwenge bwo kuriyarayizinga cyangwa barebe kure. Rero ni mpamvu nisegura ku bantu bose kuko nshobora kuza ni umukristo nshobora kuzahurira n'abantu benshi ahantu hatandukanye mu rusengero
ahantu hatandukanye bakabona ngize bagatangira gutekereza ibindi ntagara ubusitari ahubwo ni impamvu zishobora kugaragara buri muntu wese zishobora gutuma ikigo kinyemera kwambara ingofero primaire kanyemera secondaire kanyemerera ariko wambaraga flat cap gusa iyo ariyo yose ariko mbona idasebetse urabona nka kunguka bimeze nta kibazo ariko si kimwe no kwambara bya bindi usanga umuntu nyambaye ibintu bidafite formule kugira ngo agaragaze wende yindi shusho runaka mbashaka ko abantu bazayibona bazayibone muri iyo ka ubwo wayikuragamo ryari ari ukugeze mu nzu iwawe gusa ingofero rero nayikuragamo igihe ngeze mu rugo mba numva ni flexible kuko byonyine niyo abantu bandebye gutya bubona batangaye noneho nareba uburyo bashaka kurangara ntayambaye nkasanga noneho ni ikibazo gikomeye niyo niyo mpamvu mba numva bimaye amahoro kuyambara kandi n'abantu bose bazabyakire kuko ntabwo ari ikintu cy'umuntu ahitamo niba nayibona bazabibone mu buryo buri positive kuko nagiye akantu henshi hari igihe ujya ahantu hatandukanye bakavuga se kubera iki yagize gutya ese nta kindi kintu ariko nimaze kumusobanura abayumva ko ari ibintu bifite reason biri reasonable rero ntekereza ko ariyo mpamvu nayambaye ariko ni mu buryo kugira ngo mbe flexible mba numva ari flexible iyo nyambaye kurusha uko nshobora kutayambara kandi ntabwo bimbuza kuba uwo ndiwe kandi n'abantu narabigerageje inshuro zose urumva from primary kugera muri university nta muntu urambangamira noneho ukuntu hari abantu bambara ingofero igihe kinini akenshi bagira uruhara wowe nta umusatsi wawe rwose unakura neza ntiwigeze ugira uruhara kandi ubuzima bwawe ni ingofero yego ikijyanye n'ubuvuzi rero kuko watubwiye yuko ukivuka bakujyanye Murago hospital ni ibitaro biri mu bifite ubuvuzi buri avance hano muri East Africa biri mu bitaro byiza muri Uganda hari n'ahandi bagiye bagerageza kukuvuriza wenda ntibigire umusaruro bitanga uko ubyibuka ushingiye kuri process mwakoze y'ubuvuzi no gukurikirana uruhu rwawe urebe ko byavurwa bashobora kuba bagukorera operasiyo yo mu maso ni hehe mwagiye munyura mu buvuzi ahantu twanyuze urumva uretse aho ngaho banjyanye nkiri umwana maze no gukura baragerageje hano mu Rwanda bagiye sashka baduha babona nta kintu babikoraho baduha transfer ya King Faisal Hospital ndatekereza nimba ntibeshyira ibyari 2013 tugezeho rero bashyira barasikana bapima muri MRI barapima muri brain baravuga bati turabona rero twebwe ibi bintu kubera ko ari ikintu umuntu yavukanye dushobora kuba twagira ikintu tubikoraho biri inyuma ku ruhu n'imbere donc ntabwo byinjiye ni inyuma gusa mu bipimo batubwiye bavuze turabona biri inyuma ku ruhu ariko dushobora kuba twagira ikintu tubikoraho nkatwe ugasanga duteje ibindi bibazo biruta ntibyari bihari atari kuko ubuvuzi bugende wa upgraded hari igihe bishobora kuba wenda hari ikintu hari ahantu bizagera ku buryo isi ishobora kubona ko hari ikintu byakorwaho cyangwa se yaba nta gihari ubwo kamembo ugomba kwakira kubaho bimeze gutyo rero icyo gihe nabonye ko nta yindi option ihari mbona ko bishobora kuzateza ibindi bibazo byo kumva ko abantu bagiye gutangira kujya muri process zo kujya batekereza ibintu byo kuvuza ibiki nabonye rero nubwo haba ari consequences zitandukanye z'ibi bintu ntabwo nzazerekana nzemera hariho abantu bafite ubwenge Imana yahaye wisdom byonyine umuntu ashobora kukwaproachinga kugira ngo ndabona hari ikintu ushobora kubona gushyikira ibi bintu tukagira ikintu tubikora ariko mu buryo buri privacy ariko atari ibintu byo kuvuga ngo naje ahangaha ngo murabona ngo munteranyirize ngo mfite ikibazo ngatsinze ngaremerewe ngagiye gupfa ntabwo nyengiye gupfa rero nubwo haba hari impamvu mu gihe ntarabona ko hari ikintu gishobora kuba cyakorwa aka kanya icyo ngomba kwitaho ni ukuba yava joni ya wa muntu ufite impact iri positive muri sosiyete kandi abantu bose batureba hariho abaganga batandukanye hariho abantu benshi bafite ubushobozi butandukanye ashobora wenyine ku giti cye cyangwa n'abantu kubona hari ikintu babikoraho kuko urabona nk'ubu ngubu nk'iyi porosesi yo kuvuga ngo bimeze gutya wakoze iki hari igihe umuntu azagezamo urabona turimo turakura turagana mu buryo bwo kuzajya n'imiryango umwana akakubaza se wakuba yabikozeho iki cyangwa akubaza ni ikihe kibazo wagize wabikozeho iki
rero niyo ufite icyo ubwira abantu kuko kugira ngo mbubondiwe nuko mfite icyo mbwira abantu nuko nzi ko ari cyakozwe iyo nza kubanze ko nta kintu kigeze gikorwaho na gatoya mba narerera imitinzi nkavuga ati mbagomba kubureminga abantu nkavuga se ko cy'abantu bareberera abantu bareberera bimeze gutya ariko bitavuze ko hari ikintu gishobora kuba cyakorwa buriya nta wiyima umwe mahari ushobora kugerayo bakananirwa abaganga ariko wagerageje niyo mpamvu navuze nti wazagerageza ikindi gihe kuko murabona dufite ababyeyi bakuze kandi ntabwo bagomba kutubonamo nk'abanyantegenke hari igihe nshobora kugira ikibazo runaka kiba kuba cyatuma njya kwa muganga kubera izi mpamvu nkavuga ngo ninjya kugaragaza iki kibazo ababyeyi ntabwo baragera ku rwego rwo kuba bahanduringa iki kibazo ni abantu kamwe murumva nimba ni Just Born mu bana icyenda imfura yo mu rugo umwana we turangana imfura yo mu rugo urumva ko ababyeyi barakuze umubyeyi data next year azaba ari hafi nyako kugeza 80 urumva ko akuze yego urumva rero ntabwo mba ngomba kumva ko nzaba burden runaka kuri famiye ntabakora ibyashiririje bigeze bakajya kukuvuzamo ibyo ngibyo na ni kunshuro ya kabiri shiririje ya plastics surgery urumva nkigira icyo gitekerezo cyo kuvuga ngo njyewe none ngomba kwishakamo ibisubizo ku gisi cyanjye nishakira inzira ko najya kwerekana weakness ari abazabibona nanabikoze no mu muryango batabizi ntangira kugana processes zo kwivuza ku giti cyanjye mu bushobozi nari mfite ndagerageza njya mu bitaro by'akarere babona nta kintu babikoraho njya Sashka njya muri dermatology mu hariya muri department y'uruhu arambwira ati rero ndabona nta kintu nabikoraho ahita ameza transfer kujya muri plastic surgery njya muri plastic surgery ya Sashka ngezeyo naho plastic surgerist nahasanze mbona rwose nta kintu afite yabivugaho abikora arambwira ati rero njye mbona nta kintu gihari namwase kuvuza ba upgrade D urabona ko nta kintu ngibuza kugeza isaha nta penikira nta muti nta kintu kimwe mushobora kuba mwakora arambwira ati kugeza isaha nta kintu kimwe cyakorwa namwase nta buryo mwebwe mushobora kuba mwatanga transfer umuntu akigerageza n'amahirwe akagerageza buriya nta muntu wiyima umwima hari kandi niyo umuntu agerageje akananirwa bajya bavuga ngo try and fail but never fail to try iyo umuntu yananiwe yagerageje ntabwo agomba ntabwo ajya yiboneminga mu buzima arambwira ati njyewe ndabona nta kintu nagufasha ndavuga nta kintu nabikoraho uko byagenda kose kugira ngo umuntu ajye atinda muri ibi bintu wikomereza ubuzima nikomereza ubuzima ndavuga rero kugira ngo ibyo ngibyo mpita mpindura na vazo ndavuga ni ibintu reka mbe mbiretse nikomereza ubuzima niga Imana ifite inzira zayo izakoresha n'abantu nta nazi kuko abantu buriya kenshi abantu twe expectinga ko ari badufitiye akamaro kenshi usanga atari badufitiye akamaro ugasanga rero niyo mpamvu nize kuhita mbaho n'ibyo prosesi yo kwivuza naho ngaho nabirekeye muri 2020 urumva niyo nari ntangiye kuruka ku giti cyanjye mbonye bifeyirinze kuko nigeze no kwa approachinga akarere hari umuntu wari wavuze ati ashobora kumfasha wenda mu bintu bya consultation hanze akareba ndavuga niko byagenda kose ntabwo nari mfite ubushobozi bwa transport icyo gihe mpita nandikira akarere urumva nigeze kuhagararira abana bafite ubumuga mu rwego rw'akarere kandi nitwaye neza mu karere nari vajoni nziza mu karere numvaga ko ikintu icyo ari cyo cyose nshobora gukenera ni ababyeyi ndagendanishije mu biro n'inganira na vice mayor icyo gihe arambwira ati rero urabona nta kibazo tuzabiganaho nk'akarere turebe nimba dushobora kubona iyo transport kuko ntabonaga ikibazo muri transport umuntu yari yemeye consultation ndavuga ati reka bona transport yo kuza i Kigali hari transport yo kujya hanze urumva uwo muntu yari yavuze ati nshobora gufasha consultation wenda ibya operation simbizi ariko bakakubwira uko bimeze n'ahandi bakagerageza ukicara uvuga ngo waragerageje byaranze ariko ukaba uzi ngo hari ikintu cyabikozweho mu buryo bwose watekerezaga rero navuga ko byagenda kose umuntu abigerageje wenda aricyo byatanga ndangije icyo gihe byari muri covid akarere ka nze kumva numva ko
mbana byemera bavuga bati turebe uko bimeze nanze no kubishyiramo abyene bavuga n'imbishyiramo abye bazamfatanga umunyanege nke bavuga ati kandi urashaka kuba strong kandi agomba ndashaka kuba strong nenge kubishyiramo ababye bazavuga ati kandi urabona giye gutangira ni naka kazi twadufite tujye kugurisha abasigaraho ngaho ah ndavuga ni wapi teka mbigerageje kugiti cyanye n'ibyange bizange nagerageje kugiti cyanje icyo gihe rero byari muri covid ibintu bigoranye uwo muntu bari wabyemeye ageze aho ngaho n'imbara bararujizinza akazi biba ngombwa ko nabo bafata inshingano z'umuryango wabo kuruta uko bari gukomeza kwita ku byanjye kandi bafite nabo inshingano z'umuryango wabo sinigeze mbagiraho ikibazo kuko kamem banyeretse umutima ko bari bafite niyo no mutima ko ari cyo babikoraho rero byamaye nanone imbaraga ngewe mbonye hari ikintu gikozwe bimereza imbaraga zo gukomeza kubaho uko kushuko nari mbayeho rero nango bya sano naho ibyubyanye na Herbert sanka wabisubikiye kurumva sashaka bamwe nta kindi kintu abikoraho abanga bari bavuze ngo hari ikintu bashobora kuba babifashamo nabo biranga akarekambajije ndabwira ati abari bemeye kumfasha mu bya consultation bagize izindi mpamvu dushobora kuba zatuma bidakomeza ariko ndashimira ukuri ndashimira abantu abakozi bo mu karere ka Gatsibo ndabashimira cyane icyo gihe ibaze kwa kubwira abantu ikibazo bakicara bakakumva bakavuga bati nubwo bitaba financial ya bitaba bije igihe uko bije zizabo zibazifite ibindi bintu byagenewe muri bafite social change projects barimo kwitaho hari kandi zibazifite akamaro ni ibintu byiza kabisa bo bari kubari bavuze bati dushobora kwishaka mitike ntabwo twayibura bari banakoze na follow up kugira bamenye bimeze gute ariko ndabashimira ibyo bintu byamaye imbaraga kabone nubwo bitakunze ariko byamaye imbaraga zo kuba ubondewe no kumva ko hari umuntu ushaka kugutekereza mu gihe waba udahari rero akenshi iyo umwana avukanye ubumuga abenshi muri sosiyete tubamo zo muri Afrika na hano mu Rwanda by'umwe ariko hari igihe acikiriza amashuri cyangwa ntanageyo cyangwa se umuryango ugafata umwanzuro wo kujya bamuhisha inyuma mu gikari ntasohoke kugira ngo umuryango bataza kuwuseka abenshi bava mu ishuri pe niba warayoboye abafite ubumuga mu karere uzi challenges zizimo ndabizi cyane wowe ni gute bashije kujya muri kaminuza ampuye ukajya muri yakira wanambwiye yuko ubushobozi ntabwo bari buhari mu buryo bufatika wowe byagenze gute rero kugira ngo njye kwiga hariya ari wumva nashoje kwiga mu 2014 nibwo nashoje secondaire wigaga hehe nigaga muri Efotech Efotech I Kanombe ni naho watangiriye secondaire secondaire nayitangiriye aho bita Karangazi niho nigiye senior 1 up to senior 3 noneho tsinze banyohereza Efotech Kanombe kwiga imibare ubugenge n'ikoranabuhanga math physics and computer science niho nakomereje amashuri yisumbuye niho nanayashoreje rero icyo gihe maze gusoza numva nayo mfite inzozi zo kuziga information systems kandi icyo gihe bitewe n'impamvu ntabwo nari nabonye bursi kugira ngo nkomeze muri bamfate muri university bitewe nuko umuntu ngeze senior 4 uburyo bwo kwiga hagiye hazamo ibibazo ugasanga muri tronc commun hari ONG yanyindihiriraga yitwa World Vision ngeze senior 4 rero bagenda badukuramo abari bari mu cyiciro kitari icya mbere bahita badukuramo noneho tugeze senior 4 dutangira guhura na challenge zo kumva zo kuba umunyeshuri udafite utaje afite minivari asubira mu rugo wagera yukamara y'icyumweru bibiri bitatu umuntu atangiye guhura n'izo challenge wagaruka ugasanga abantu bageze kuri rero bituma ntakomeza kuri ya ritmi nari ndiho kera kuko urumva nta kintu ntabwo naburaga minivari kera kuko nari mfite umuryango umfasha nazanaga amanota meza andi distinction 1 nazaga ndi mu bambere keze hari rero batangira kuzamo ibintu byo kuba minerva ritaboneka neza ugasanga cyagiye batwirukanye ntago mise ngarukira igihe kugira ngo ibintu bigende neza rero aho ngaho niho ntago nahise mbona brusing ngo mite nkomeza university rero kugira ngo nze gukomeza university byansabaga kugira ngo nige ibyo nashakaga kwiga muri university byansabaga gushaka kishe zindi support yashobora kunshyigikira kugira ngo njye kwiga kuko narabajije nsanga university zose ziga information systems ziga de program kandi kwiga de program udakora urabizi umuntu yiga de program bashaka wenda bafite akazi ka evening usanga ni ikintu kigoye wenda yabaza kuba ari ibintu wenda bisaba kwiga
evening nari byibuza nari kushakisha nkakora kumanywa nkaza kwiga nimugoroba rero ndavuga nti uko byagenda kose nzategereza igihe nzabonera amahirwe ngomba kugira aho 2020 nibwo navuze atari kubundi bu conspense nizo imyaka ingana gutya ubundi amaherezo nayahe nubundi uko byagenda kose ntabwo nzajya kwiga ibintu ntashaka nzajya kwiga ibintu ushaka kandi mbyiga hano numva nshaka njya online ndeba ibigo nsangamo Davis College Akira Campus ndabwira ni kuki ntako apply inga hanga kuko nari numvise ko hari n'uburyo bo bakorana na hari umuryango cyangwa NGO yitwa Chance International ifasha abanyeshuri biga muri makaminuza atandukanye mu Rwanda kuba bakwiga babishyurira ni nk'inguzanyo baguhereza ukazishyura umaze kwiga ariko kongera inyungu kurumva kamera bari business ariko nanone iyo umuntu agufasha ukiga aba ari ikintu gikomeye cyane bisigaye urwana nabyo byansabaga ubwo kwa applyinga ndaprayinga mu ntara y'Iburasirazuba twakoreye Kayonza baraza dukora ibizamini twakoraga written exam turakora ndatsinda tujya muri interview ndakora interview ndatsinda ubwo mbabonye ikigo ndavuga nti noneho ibisigaye ni ukuvuga ngo tuition fee zava hehe ubwo niyo NGO kugira ngo ikwemerere uramaze gukora ibizamini wabitsinda bakagufata ndabikoze nabyo ndatsinze ubwo 2021 nibwo naje ntangira kwiga noneho akaba hasigaye kuvuga ngo wenda accommodation uraba gute sekure inzu gute uzarya iki ibyo ngibyo ni ibintu umuntu aba agomba guhangana nabyo mu buzima kandi ugashaka ibisubizo ukabyishakamo rero kugeza uyu munsi ubu ngubu na graduatinze kwa gatanu last Friday ukigraduatinga nibwo watangiye kumvugisha nibwo natangiye kumvugisha kuko numvaga uko byagenda kose mfite impamvu ifatika ni n'urwo rugendaga kumara imyaka 7 utiganirimo n'abantu bamaze 3 bihebye bakavuga atse ubu ngubu tuziga gute birashoboka kandi warumaze 7 nari maze 7 ntiga utiga 7 ntiga kandi utabuze ubwenge ariko amahirwe n'agazira rimwe ariko ubu ngubu ndifuza Imana imfashije mu by'ukuri numva nifuza gukoresha amahirwe yaba hari hose ahantu hose ushobora gufitinga mfite ibintu byinshi bitandukanye nzi uretse n'amashuri mfite ubundi bumenyi butandukanye nshobora gukoresha kubona gahunda y'u Rwanda ntabwo ugomba kudependingira ku kintu kimwe kuri diplome ufite ukumva ngo nizagutunga niho ubuzima buhagarariye hari ibintu byinshi njye numva njyewe numva ashoboye bindimo icya mbere ni ubumenyi mu bijyanye na information systems cyangwa IT numva kuva ntangiye kwiga Imana yaramfashije sinagira retech sinagira RCO nshimira Imana ko yabimfashijemo ikindi ni ubumenyi mu bijyanye na leadership nakuze numva ko nzaba umuyobozi kamwe muri referaga kuri Gatsinzi Marisa nakuze numva ko nzi umunsi umwe nzicara mu nteko ishinga amategeko wenda ndi mu bantu bakorera ubuvugizi abandi cyangwa urwego runaka ushobora kutajya muri inteko ariko nkajya no mu rundi rwego rufite uburyo rukorera ubuvugizi abantu runaka cyangwa batanga ibiganiro bishobora kuba byafasha abantu kuko ubwo bushobozi mbwimvamo ikindi na mu gihe ntarimo kwiga naravuze ikindi kintu gishobora kuba cyafasha umuntu kandi ejo hazaza mu gihe yaba atari mu kazi bisanzwe yakora iki njya kwiga imodoka ngeze amahirwe mbona perime ufite perime y'imodoka natwara naravuze ni uretse no mu buzima busanzwe bwo hanze mu rusengero ko umuntu aba agomba kugaragaza impact ni iki kintu umuntu ashobora gukora nacyo kigaragaza impact buriya ndi n'umucuranzi wa piano mu rusengero ucuranga piano ubu ngubu ndi muri itorero rya Zion Temple Karoruma niho nkoreye umurimo w'Imana rero numva ko ahantu muri sosiyete yose ikintu icyo cyose gishobora kuba cyafasha kuba nabaho mu buzima kandi bukangirira akamaro nkoresheje ubwo bushobozi bwose abantu bashobora kubona bazashyigikire yego yitwa Gatsinzi Marcel izina yakomoye kuri General Gatsinzi Marcel yitabye Imana muri uko ridashira arimo aratubwira urugendo rw'ubuzima bwe uko yabigenje ibyamugoye n'uburyo yabitsinze buriya buri muntu mu buzima agira ibimugora agira ibimuremerera ari nayo mpamvu ngo ndakubwira abantu mu biganiro ngo Revo uriho
aho ugeze ntucike intege komerezaho fatiraho wumve yuko ni wowe igisubizo ni wowe ufite igisubizo mu biganza nta wundi muntu uzabikora wowe ni imana yawe gusa nimwego mugomba kubikora nawe ntibyamworoheye ariko ahageze harashimishije kandi yizeye ko inkuru ye hari abandi bantu izahindura hanyuma urangije kaminuza ngira ngo byari ibintu bidasanzwe umutima wawe no ku muryango kuri wa mwana wakuze cyangwa se wavutse babwira umuryango bati mushaka uburyo apfa mushaka uburyo ava ku isi ariko nyagasane ntiyabyemera uyu munsi roho kandi urimo urakomeza abandi byari byishimo bidasanzwe cyarageza kaminuza cyane byari byishimo bidasanzwe niyo mpamvu na nimba ari ibintu bishoboka nasabye imana ko ntabwo nda celebratinga pati navuze niko byagenda kose ndifuza kuzakora ikintu numva kizanezeza umutima wanje kikashimisha n'umuryango kuko urabona ababyeyi bacu barimo barasaza ariko byibuza uyu munsi umusaza cyangwa umukecuru aramusashaje hari ikintu mweretse kizima muri iki gihe azasaza yishimye avuga ko n'izo nzozi nazitangiye kuko this is the beginning iri ni itangiriro numva nifuza ko abanyarwanda bazanshyigikira mu buryo buri muntu yiyumvamo ari mu buryo bwa participation mu buryo buri financial ndayifuza ko ndifuza gukora pate kabisa abanyarwanda bazitabire baze byibuza mvuge ngo bwa mbere urabona mu buryo twakoze nago twakuriye mu byaro ngo tugira amahirwe kuba twa celebrating anniversary zacu ngo uravuga ngo yageze ngo uracelebratinga nicyo kintu cyamenye ngiye gucelebratinga numva ni version yanjye kandi nifuza ko abanyarwanda bazaze tubane ndimo ndategura uko bizakorwa nuko bizagenda nimara kubona mu buryo bufatika numva ikizaba gisigaye no kugira ngo abanyarwanda ni hehe hasigaye bakaza bakanshyigikira bakaza tukabana hari social medias bazanshyigikira kuko nta bandi bantu kugira ngo umuntu agere ahagera hari undi muntu runaka ushobora kumufata agatoki cyangwa urutoki cyangwa ikiganza hamwe ati dukomezanye muri urugendo turabona ufite intumbero nzima izi social media ndazikurikira cyane ari itangazamakuru rizaze rishyigikire nzabone abanyamakuru batandukanye nzabukubone wagarutse kandi nzabone abanyarwanda baza tukabana nicyo kintu numva cyambere kizaba kinshimishije mu buzima kuko ni celebratinga hazaba arimo gucelebratinga ubuzima bwanjye namaze ku isi niyo umubyeyi ejo cyangwa ejo bundi yabona ndi version yifuzaga ko nabayo nzamuhesheje ishema icya kabiri nzaba ngaragaje ko uko nabameze kose nta muntu nta ndi umuntu udasanzwe kandi ngomba gukora ibintu bidasanzwe kandi uko bameze kose isi irakwakira kandi ikagukunda ikagushyigikira niyo mpamvu numva ko ni ibintu byanshimishije cyane mu by'ukuri narishimye cyane kuko akenshi iyo ugize na experience y'imyaka ingana gutyo utega uravuga se bizagenda gute utabuze ubwenge isi kandi ububona isi gufite icyizere kuko byibuza ufite naka ka diplome kagufasha kandi none n'ikibazo wakuranye washaka ko kitari kandi ashaka gukavaringa n'icyo kibazo rero abantu bazamfashe umuntu ushobora kubona hari ahantu ushobora gufitinga mu kazi azanshyigikire amakazi n'ibyo bintu byose navuze systems wawe nibyo urangijemo nibyo ndangijemo ariko urumva nibyo bindi byose navuze ni ibintu bishobora kugutunga bikagufasha cyangwa n'ikindi icyo ari cyo cyose n'ikindi icyo ari cyo cyose njyewe mba numva hari igihe njya nireba nkavuga se ubu umunsi umwe ubu ngubu ndamutse ndi nko ku cyapa kimwe cya kizi telecommunication companies ukuntu abantu barangara bandeba ntashobora kurangara areba iyo promotion barimo kwamamaza kandi nizeye ntashidikanya ko umunsi bizabaho njya numva bizatanga umusaruro nta kintu icyo ari cyo cyose gishobora kuba cyafasha umuntu kuba yaba erega binumvikane ko nta muntu uhejwe muri sosiyete cyane cyane n'ukuri ubu kibazo waba ufite ku mubiri ubukene se sosiyete wavukiyemo amateka yawe kugaragara inyuma ntabwo bikwiye kuguherana ntabwo bikwiye kugutsikamira ngo wumve yuko byarangiye biba bigishoboka hanyuma naganiriye n'umugabo witwa Jado afite umugore witwa Bora yari kupera nayo ikiri nshya narabaganirije Jado yagize ikibazo acika amaguru ngira ngo byaturutse ku burwayi ntabwo nibuka isi twari neza yari umusore mwiza vurema ariko agira ikibazo cyo kutagira amaguru akura bamubwira yuko nta muntu uzamukunda nyine byarangiye nawe akura yarihebye ariko ubu ngubu yabonye umuntu umukunda bimeze neza arishimye
hano ku isimbi baranabafashije barubatse ni ibintu byiza ngira ngo ni jado mbese amateka yarahindutse wowe ibitekereje sinzi ushobora gusanga warabinyuzemo bitekereje ku buzima bwo kuzakundana ukagira fiance ugahindura amateka ukagira umuryango uko ugaragaye nyuma hari ubwo bijye bikubangamira mu bwonko bwawe rero icyo kintu ni ikintu gikomeye cyane kandi gira ngo mbabwire nkuko nabikubwiye mbere buriya umuntu uko yifasha kenshi niko abantu bamufata rero ndagira ngo mbwire abantu ko kubijyanye n'iyo no murongo wo kuvuga ngo gukundana iki narabigerageje ahubwo sinzi nimba hari umuntu wari wakundana n'umuntu nigeze gukundana nawe reka oya kuko icya mbere biva mu kizere wifitiye yo wifitiye ikizere cy'ubuzima kandi abantu baba Imana yabahaye ubwenge kugira ngo babukoreshe ntabwo ibi ngibi ari ibintu umuntu yagiye ngo yirememo sindi version y'undi muntu runaka rero narabigerageje mbona ko nta mpungenge na gato yamfite zo kuvuga ngo umuntu tuzabana ngese ngo nzamubona mbese n'indi gose nzakundwa oya oya rwose ntabwo yabura ntabwo yabura kandi ubu bumva ushaka kuba wamubona Imana ishimwe rero iki kibazo ntabwo nigeze nkigira Imana ishimwe rwose ibi bikomeze buri muntu ufite ikintu cyitwa inenge cy'abantu bita inenge kuko kuri wowe cyangwa ku bantu bakita inenge ariko imbere y'Imana ntabwo ari inenge kuko iba yarakuremye itibeshye ifite ibizi impamvu yabikoze ntabwo byari binaniye kubikuraho gusa byari binaniye kuko wabyuka ugasanga byavuyeho nk'uko umuntu abyuka agapfa birashoboka tugana ku musozo ni iki cyakuremereye mu buzima bwawe cyaremereye umutima wawe twebwe tutigeze tubona ariko ukavuga uti ngomba kuzahangana nawe wa kibazo kugeza igihe uzashirira habaho ubuzima nifuza icyo ni igiki wagitsinze gute hari umuntu umwe w'umugore nigeze kumva bamwita Muniba Mazari yigeze kuvuga ngo they are some ndabivuga ina muri rwamanga ndahita mbisobanura mu Kinyarwanda where there are some incidents that happen to our lives and those incidences have power to transform to change our bodies but have power to transform our brain to become the best version of ourselves bivuze ngo hari ibintu bijya bitubaho mu buzima cyane cyane ibyo tuzagize mu ruhare ibyo bintu bikaba byagira ingaruka zo kuba byaduhindura mu buryo tugaragara ariko nanone ibyo bintu bikaba byatuma tuvamo abantu banyabo twagombaga kuba turibo rero ikintu warumbajije ikintu cyangoye cyangwa abantu batigeze babona cyandemereye mu mutima ikintu cyandemereye mu mutima cya mbere ni ukubaho mu buzima utagizemo uruhare hari igihe umuntu ahora n'ingaruka runaka akavuga ati narizize yo nza kuba naragize nari kuba ndimo kwibiriminga muri ubu buryo ariko ikintu utagizemo uruhare always hari igihe kigorana nubwo byoroshye kucyakira kubera ko ubuze ko nta yindi option ariko uribaza kubera iki ari kubera iki byagenze gutya kubera iki mu muryango wose hari igihe byashatse ko bibaho rero icyo kintu gishobora kuba cyaba ikintu gishobora kuremerera ariko abantu babibona hari niyo mpamvu navuze ngo rero iyi ngiyi ni impamvu igomba kuba nabaho nubwo cyandemereye ni nayo mpamvu igomba gutuma mbaho kuko hari ibintu hari akenshi mba inspired nuko ngomba mfite intego runaka mfite vision runaka ngomba kandi kugeraho kandi abantu bazambone muri ya situation bashaka kumbonamo cyangwa bari biteze ko bashaka kumbonamo amushaka kumbona bwa mbere kugati uyu muntu se abayeho gute ameze gute bimeze gutya na gutya ariko ugasanga ntibibaye ikibazo ariko nyavuze nti ngomba kubaho kubera komeze gutya kandi nkabaho nezerewe nkabaho n'inspiring abandi kuko ikintu kizashimisha njye nkunda kuba naba motivation speaker mu gihe hari awards njya mbona mu gihugu batanga nifuza ko nzagera ku rwego bamereza awards yo kuba influencer imana izabimfashemo njye numva kiza ni ikintu kizashimisha kandi iyo bigenze gutyo ya na buri muntu wese ushobora ari abavutse mbere yanjye ari abakivuka ari nari n'abazavuka hari ushobora kuzavukana ibibazo biri bimeze nk'ibyanjye cyangwa biri no munsi y'ibyanjye ashobora gukora afite icyizere agakura anezerewe agakura yumva ko gatsinze yabishoboye kubera ikingi ntabishobora ko nta bushobozi yari afite mu buryo bufatika bwa bimushoboza nimba ari we wishatsemo ibisubizo kubera ikingi ntakwishakamo ibisubizo njye ntabwo nigeze ngira umuntu yicaza ngo
ngangira inama y'uburyo ngomba kuba mu buzima mbwire ngo urabona rero ngo wavutse umaze gutyo ngo ukwiye kubaho gutya na gutya ngihangane ngo ngihangane ngo udacika intege ni ibintu nishatsemo rero numva nashidikanya ko umuntu wari wese uzareba iki kiganiro n'abandi bazavuka kwe ibi ni ibintu bizaguma abantu bareba bazumve ko ubuzima bwe bwose ugomba kubamo kandi ukaba munezerewe kandi ukabumbamo kumva ntacyo complex ufite mu buzima yego yitwa Gatsinzi nubyemera turaza gutanga contact number yawe kugira ngo ababishoboye umuntu ashaka kuba afite igitekerezo runaka akaba hari ahantu azi ikibazo gishobora gukemukira hari uburyo runaka ashobora kugufasha mu kuzabona ubuvuzi niba kuko none nanga mu bintu keneye numvise ntabyo wambwiyemo kuko ntiwambwiye ko bikubabaza cyane kuvuga ngo ni ibintu bikuryaryata cyane kuburyo bikubangamiye cyane ariko igihe cy'Imana uzabona igisubizo bijya bikurya se kuburyo nyine umubiri ukubabaza cyane buriya rero nyenge kuvuga ku bintu bya heresi akenshi urabona nk'iki kiganiro kizarebwa n'abantu benshi batandukanye harimo abantu bazare ikiganiro batabyitayeho uburyo ashobora kuba wenda yabona akayifata nk'ibintu bisanzwe rero uburyo nashatse ko wenda nabifatamo yari ikintu kijyanye na herese nk'uko turi butange contact umuntu ashobora kunyura mu gikara cy'ambaza mu buryo buri private nkamubwira kuko mba numva kuko always ndamutse mbigenje gutya abantu bakanshyigikira urumva kamemo ntago ari ibintu uvuga ngo mu gitondo bereta bikira ntahandi nagiye mbona abantu benshi ugenda ufasha abantu bakagaruka bakigamba ugasanga bari no wa muntu utaramufashije akenshi nyine ntago ari abantu baba bagufashije n'abantu bafite ingeso nyine yuko yo gukora nimba ari sinzi ko nabivuga ugasanga baragarutse babandi batagize icyo bakora ugasanga baragarutse baje guca intege abantu Uri uragize ikintu akora ntabwo ikintu nta kintu avuga. Ikintu uyu umuntu afite ikintu yakoze ahamanye n'umutima namba. Ntabwo avuga. Ntabwo avuga. Aba yumva ari proud ikintu yakoze. Avuga abantu nyine bari aho ngaho gusa. Avuga abantu n'umundi badafite ikintu bakoze bashaka gusa ari umuntu uvuga ati ninzamukira kuri ibi bintu izina ryange rizamuka. Avuga ati rero kamvuga ibi bintu. Nangereka mvuge. Bona none kananye mvuge barahita bambona. Kubera ko bavuze kamwe muri ikikorwa kiba cyabereye muri buryo buri public avuga ati buryo byabereye public reka tubivuge gutya fatireho ariko uzakenera kumenya ndaza gutanga contact number ye yanyura kugira ngo kandi batangire bamvugishe n'ukuri bize korohera Gatsinzi no gukonnectinga n'abandi bantu kindi yumve yuko mu byukuri no kuvuga kuri strong ariko ukeneye abantu buri abantu nibo batuma umuntu aba umuntu ubukire bwa mbere umuntu agera ku isi abantu ntabwo ari ibintu kuko umuntu ashobora guha miliyoni na miliyoni zitabarika ariko abaganga baba bakubwira bati ntago iki kibazo kizakemuka icyo wakora cyose amafaranga aho ufite yose amafaranga asubwo yabamaze ariko ufite abantu nubwo iki kibazo kitavaho wazibera kuri iyi si wishimye kugeza igihe uzagendera cyane sibyo reka dusoze ndakubaza ikibazo cya nyuma njya mbaza abantu uragiketse nagiketse ni iriya somo ubuzima bwakwigishije ni iki ubuzima bwigishije Gatsinzi Marcel kuva wavuka babwira ababyeyi bawe bati uyu muntu muzamukure ku isi ntibikunde nyagasana akagumaho kugeza uyu munsi abarangije kaminuza kandi ukaba uri strong uri proud wifuza gukomeza n'abandi niki ubuzima bwakwigishije murakoze cyane akenshi njye nkunda kwirefera ku magambo yavuzwe n'abandi kubera ko hari imbaraga ziri mu ijambo ijambo rishobora kuba ryakiza umuntu cyangwa rikamwica hari umuntu umugeze kuvuga ngo the life is the most difficult exam but most people fail because they try to copy others, not realizing that everyone has his or her question paper. Ubuzima ngo ni ikizami gikomeye akenshi abantu bafailinga cyangwa bananirwa kubera ko abenshi bananirwa bashaka kwigana abandi uko bagiye babaho nimba saba afite aba subscribers bagera muri miliyoni ukavuga ati nanjye ni gitoni ubuzima bwanjye buri kuri YouTube channel ni mfungura YouTube channel ngomba kwigana sabe ibyo yakoze rero isomo ubuzima bwanyigishije nuko nagombaga kuba version ya Gatsinzi uko yavutse ameze ntitaye ku binci ntege uko byabaga bimeze kose isomo ry'ubuzima nuko nize kwakira ikintu icyo cyose gishobora kumbaho cyane cyane mu gihe ntakigezemo uruhare ikindi isomo ry'ubuzima nize kwiga kubaho ntaho nta kibazo ufite mu buzima kandi ibibazo bihari kuko nta muntu udafite ibibazo muri iyi si ugiye kureba n'abantu twita ngo bari successful bafite ibibazo bitandukanye
ushobora kumuganiza ugasanga hari igihe umuntu akureba gutya akavuga ati yawe ngo byaciyemo ugasanga none harakurusha ibibazo rero ubuzima bwanyigishije kuba ubundi we kuba vajoni ya gatsinzi ntiganye undi muntu wari we wese ngo mvuge ngo ngiye kuba nkuko kanaka yabaye nabaye nka gatsinzi kubera ko nta muntu kugeza isa nta muntu ndabona duhuje testimony ngo mbone ngo ibintu byose turabihuje usanga mfite ubuzima bwihariye nabayemo nabonye nisanzemo kandi nagomba kubamo nk'ukomeza nize kubyakira kandi ni isomo abantu bose bagukuye kumva ubuzima wanyuzemo ntabwo bugomba kuba impamvu yo gucika intege mu buzima kuko hari igihe nanone ubuzima butwereka impamvu ziri negative ukakwereka ngo ugomba kubaho ubuzima butari bumetameze gutya kubera ko umeze gutya ugasanga bigushoye hano mu zindi ngeso zitari nziza cyangwa mundi muco utari mwiza ariko nifuza nashidikanya cyangwa nizera nashidikanya ko iby'ubuzima bwanyigishije buzafasha n'abandi bakabigira kandi bakagera ku ngo ubuzima harya nibukwereka ngo ibibazo ngo iki ubuzima nibukwereka impamvu ijana zo kubabara ugerageza ubwereke basi impamvu igihumbi ufite zo kunezerwa kuko iyo bizahataba impamvu igihumbi zo kunezerwa se ubu sinakuba mfite impamvu zo kuba ndahandi hantu hatari hano ugahinda uri mu bihe bibi nari kuba ndi hano ku isimbi ajwe ntabwo nari kuba ndi hano niba no kurangiza kaminuza ntabwo nari kuba ndi uyu nguyu barimo kureba uyu munsi kandi ni proud iyo ndi uyu munsi kurusha uko nari kwigana undi muntu wari wese kuba reka nshimire by'umwihariko abafashe umwanya bakareba ikiganiro kandi bakaba baza bazaba inshuti cyangwa bazaba umuryango wa gatsinzi abamuhaye ibitekerezo ndabashimiye abazagira icyo bakora icyo ari cyo cyose ndabashimiye nitaye ku cyo uzakora ushobora kumuhamagara ushobora kuba inshuti ye ushobora gukora icyo cyose wumva muri wowe ibisigaye ni hagati yawe n'Imana usozanya nawe umwaka wa 2023 mwishimanye ni umusore uhora yisekera nubwo yahuye n'ikibazo yavukanye nacyo nawe biguha impamvu zo kubaho wishimye wumve yuko ikibazo ufite nta garanti gifite ku buzima bwawe kizashira uko byagenda kose nta kibazo kitazashira gatsi wakoze cyane kuba wemeye gutanga testimony yawe nyagasana akomeza gukomeze kandi uzakomeze n'abandi wakoze cyane murakoze cyane ngira ngo kora babivuze numva natanga contact zanjye ku buryo umuntu wese ushobora kunkenera ashobora guhita mbona kandi icyo nsaba abanyarwanda munyereke ko turi kumwe ntabwo ari urugendo rworoshye iyo umuntu abonye ko hari umuntu bari kumwe arushaho kugira imbaraga zo gukomeza ubuzima mu buzima ndetse no kumva ko ashyigikiwe nimero zanjye ni 0 7 8 4 4 1 6 2 yego nazo nkoresha kuri WhatsApp na zindi social media platform nkoresha niho ushobora kumbona yego Murakoze cyane Sabine wakoze cyane